Hello ladies and gentlemen, nizere ko mumeze neza gatanu kuri gatanu wowe dukurikiranye. Ngiye kubagezaho amakuru nk'ibisanzwe. Ni iki kinshishikariza wowe ukijyana ubwa mbere kuhakora like, share na subscribe kugira tubashe kubana gatanu kuri gatanu. Amakuru tugiye kubagezaho ntabwo ari amakuru ya showbiz nk'uko musanzwe mumenyereye, ahubwo ni amakuru avugwa ku rukingo rwa kanseri byavuzwe hariya mu Burusiya. Mu Burusiya hari amakuru mashya y'uko barimo gutegura urukingo rwa kanseri rukoresha ikoranabuhanga rya mRNA. Uru rukingo rwatangiwe kwigwa mu igerageza ry'ibanze, kandi basanze rushobora kugabanya cyane ububasha bw'udusabo tw'ibyuririzi ndetse no gukumira ikwirakwiza ry'umugera wa kanseri mu mubiri. Kandi nk'uko bagiye babitangaza, uru rukingo ruzatangira gutangwa ku buntu ku barwayi mu ntangiriro za 2025. Ikoranabuhanga rya mRNA riri muri uru rukingo ryitezweho gutuma umubiri w'umuntu urwanya kanseri neza kurushaho. Kandi nk'uko byagiye bigaragaza, abashakashatsi mu Burusiya barimo gukoresha artificial intelligence bizwi ku izina rya AI kugira ngo bateze imbere urukingo rwihariye rw'umurwayi ku giti cye, ku buryo bishobora gufata isaha imwe gusa kugira ngo bakore urukingo rwihariye. Kandi nk'uko byagiye bitangazwa, nta makuru ahamye aratangazwa ku gihe uru rukingo rwa kanseri ruzagerera mu bihugu bya Afurika. Kugeza ubu, Uburusiya buteganya gutangira gutanga uru rukingo ku baturage babwo mu ntangiriro za 2025. Nyuma y'icyo gihe niho wenda hashobora kuzaza gahunda y'igihe byazagera mu bindi bihugu, harimo na Afurika muri rusange, nk'uko bagiye babitangaza. Kandi byagiye bigaragara ko ibi biri gutuma Uburusiya buba kimwe mu bihugu byinshi ku isi biri gukora ubushakashatsi ku rukingo rwa kanseri hakoresheje ikoranabuhanga rishya rizwi ku izina rya AI. Amakuru twari tubafitiye ntahagarukiye, ubwo wenda tugiye tubona andi makuru yo kuri uru rukingo rwa kanseri twagenda tuyabagezaho. Ni aya makuru twari tubafitiye ntahagarukiye. Nshishikariza umuntu ujyana bwa mbere kuba like na subscribe kugira ngo tubashe kubana gatanu kuri gatanu. Mukomeze mugire ibihe byiza, ciao ciao, Imana ikomeze ibarinde.